Se uyu mugabo noneho yagiye hera? Ko amaze umwanya atamvugisha, byamugendekeye gute? Iyo mubaza aho yagiye. Agenda aherekeje ntagaruke, ngo byamuguye amahoro? Iyo mubaze. Kujya ku meza njyenyine birambangamira pe. Alo? Se wagiye? Ko naherutse uherekeza se? Eee, nta kibazo. Eee, uretse ndebe umuntu ukomanze. Eee, ni karibu. Yesu, muto? Ni karibu chérie. Wow! Uraho neza. Uraho, iminsi myiza. Urantunguye we, kuki utari wambwiye? Ubu uraje uraparika nta no kuvuga? Surprise. Ibyo ntabwo ari byiza. Ibyo ntabwo mama yabidutoje. Ko wabaye ute? Kuki utari wambwiye ko uyu munsi ukuntu usa? Urasa na bike. Amavuta uriho wisiga ndayasuka. Ah, ntukansetse. Sinzi gute se. Usigaye uke? Mana nyagasani. Uretse ko aribyo byanjye. Urasa neza mwana wa mama. Iyo nkubona usa neza ndishima ni ukuri. Mba numva simbizi nyine biranshimisha gusa nari ngukumbuye. Ubwo muvandimwe, sha nanjye nari ngukumbuye. Sisi wamvugaga iki? Ceceka, ukwezi ni kunini. Ukwezi ni kunini. Nyine urabizi ibintu byanjye, amasomo. Nabaye nyine umukobwa w'ikayi. Uziga kuzageza ryari ubundi? Warekeye aho. Ngomba kwiga Sinzi usa neza. Urasa neza. Nyine twavuye mu bukwe mbona ndajagaraye by'ahatari. Nyine mpita nsuka. Ariko mu bukwe bwawe wari ukeye. Yego. Ha, kora hano. Si wabigizemo uruhare se ntubizi? Ariko niko ubuvandimwe. Reka nkubwire. Warakoze mwana wa mama. Ntavunitse ku bwawe. Nanjye nzavunika ku bwawe. Nkunde umugabo, nkunde David nibarangiza muntware n'ibyo namutanzeho byose. Reba nk'umugore yazanye, uriya mugore andusha iki? Ni igiki andusha? Imitungo yanjye yose yatwaye, reba uko kingana mu minsi ingahe koko? N'ibi ngibi ntabwo bishoboka, ntabwo bishoboka, ntabwo nabyemera. David, ndaje nkunywere, urambona, urambona. Uriya mugore wazanye nadasubira iwabo, yibwiriza akimbona, nambonemo icyiza, arambona gusa. Yibwiriza ariko niduhuza amaso, yibwiriza amenye ikinzanye icyo ari cyo, cyangwa avuge nzamuteze abarara banjye. Oya, kiriya kirahure kiri kumvangira, gafate n'icupa birankorera umuti vuba. Ah, yababa we, ngize agatekerezo. Kama manze mpamagare umurara wanjye tubihuze neza, tumenye icyo tugomba gukurikizaho. Alo? Jama uri he se? Wangeraho se tukagira ibyo dupanga? Njyewe nongereho ikibazo rwose nduzuye, kandi urabizi na mbere hose nduzuye pe. Nongereho ikibazo n'iminywere irahari, aho dupanga ibyunguka. Sawa. Bani. Kanze ninjire. Ni ryari koko? Ni ryari? Sisi turakundana Mana, ariko ikintu cy'ubukwe bwanjye bwo. Wenda muri graduation uzahabe ku bwanjye. Ubu ntabwo bakuruze n'ukuri. Shaje. Si wumva nta marangamutima ugira y'urugo? Nta n'akantu. Kubera iki? Kubera situation twakuriyemo, aho kumva babibwire ubu ntabwo mbabara. Jewe noneho uransekeje, mu kwezi kumwe akankubita. Ahubwo ubwo nanjye mukubaza ni gute ubyibushye gutya? Wambonye ariko? Reka nkubwire, nimba hari umuntu ufite urugo rwiza ni iki? Umugabo arankunda, turumvikana, tujya inama. Mana we, David ntacyo namushinja pe. Ni umwana mwiza, noneho amakeye. Umva nkubwire, chérie. Umva nyine, banza ureke nkubwire. Arankunda, aransohokana, mbese ikintu nyine umugore asabwa David tuzagikora. Niyo mpamvu ubona nsabwa, ubona aricyo mbaye. Nyine ahubwo. Iwacu wahabona. Oya, gutya ko byo bigomba kuba, kuko nsanze hari n'icyo ubura, si ntacyo. Wantwara? Oya. Wansubizayo none? Kubera ko ndabizi, Mana, twabiganiriye. Twabiganiriyeho, chérie. Ndakubuza, urananira. Ahubwo icyo ndashaka kukubwira, ntacyo ntakora, kuko n'ubu nje ukambwira ngo mpindurire iyi nzu, nakora buri kimwe kubera wowe. Reka nkubwire. Ariko jyewe ibyo kumbwira ngo uzavunika mu bukwe bwanjye. Zavunika ni ukuri, mwana wa mama wayi. Ariko sisi, ubu ni mu kwezi kumwe, ntabwo urabona umugabo icyo ari cyo. Oya, ariko Erega wowe, reka. reka nkubwire impamvu wowe wagiye ukunda kuba kwa nyogokuru cyane. Kuri izi ngingo yakoreraga mama, njye nshaka umugabo andaze hanze, umugabo ankubite. Mwana wa mama, ufite trauma. Ndabizi ko twabaye mu buzima butari bwiza, sibyo? Ababyeyi bacu bari babanye nabi pe. Kuriya mama yari Ndabyemera. ameze. Mama ni cyakora wakurikije mama, uritonda nka mama. Umugabo apimye, nta nabo, ntabwo ari ukunshaka tugashakana, ko nta mugabo, si umugabo si ubwa mwana ashatse ati ku mafaranga se, ku mashuri, kuki twashakana. Kubaka urugo ni ugutuza. Agapima Chérie. rero akanambwira ngo Ariko muto. Ntabwo rero. Sha, wagiye ureka, ariko Kuko ujye umenya ko mama yarihanganye biriya byose. None Mama se reka nkubaze ikibazo. Ok, urakoze cyane kuba mama yarihanganaga, yarananiwe kuba yagira ubugare ngo abe yarwana na Yavunikiraga twebwe nuko yari yaratubyaye. Urakoze cyane. Rero ntawe ntabwo. None se nawe ntuzabyara? Si nzabyara. None? None uburyo nzabyaramo. Ntabwo uzashaka? Ariko mwana, mutoni we, muto wazaretse. Chérie, ihanga uretse uzambwira. Aya sha, reka nkubwire, mugabo wanjye arankunda, Yesu we. Se ubwo nkubwire ngo iki? Nyine mba numva ari ibintu bidasanzwe. Gukora muri aya Sha, matama. ntabwo yabikora. Se ubwo yabikora? Sha, ntabyo yakora. Si. Ntabwo azankubita. Reka nkubwire, David ni umwana mwiza pe. Nkurikije uko nabonaga papa, ntabwo njya ngira ibiti. Ni karibu. Ndanakomanga iwanjye ntimumpe karibu. Ni karibu, ntabwo papa. Karibu. Yego. Se waje nawe? Nabasuye. Utunguranye ariko. Oya. Sinongera gusuhuza nawe. Mwah. Amakuru? Ni meza. Mbese ko waje utunguranye? Natunguranye, nari naje muri zino nce, hari umuntu twari dufitanye agaprojet, ndavuga rero ntabwo Ubwo watuvanze na projet. Wabyumvise ariko? Wabyumvise. Ntabwo nabavanze na by'abachérie, ni uko unese ubwo byo byabashimisha kumva naje hano ku murenge? Byatubabaza. Nkagenda. Déjà hari n'umuntu wari wamuhamagaye ngo abonye imodoka yawe. Maze wagira ibyago tugahura. Nawe ibaze, ibaze nyine. Wansobanurira. Ntabwo nabitinya. Amakuru y'iminsi se? Amakuru ni meza. Ko utinze kudusura? Naratinze, ntimubizi si byanjye. Ni amasomo. Umunyereka ntanzi. Nyine ndagira ngo akurebe neza, ntabwo aguheruke. Namubonye, nabonye cyakora cyane ubonye. Uheruka kera. Urasa neza. Kora hano nyine. Uri mu kazi. Bajya batuma wicinya ibyara ngo Ese si dusa neza? Avuze ngo turasa neza. Turasa neza. Rero ngo turasa. Nyine nidusazana tuzasa, niko bigenda. Oya. Nyine ngo umugore iyo asazanye n'umugore n'umugabo bagera aho bagasa. Ubwo bushakashatsi warabukoze? Ubwo njya numva bavuga bakuru. Ntabwo ari byo. Mbese Ushobora kuba bimeze ari nabyo, ntawamenya. Akazi karagenda. Ariko uramubona? Cyakoze We ahora mu masomo atajya ashira. Ashobora kuziga n'ibidukikije. Aziga n'ibidukikije, yarabyize, ibitwugarije n'ibizaza. Hari. bikugarije. Oya, ukabikora Ibizaza heza. uza ego. Sha, nanjye ndaho n'uyu mugore wanjye mwampaye, turaho dore Mwampaye ye? Muzirankoni. Ntibakumpaye. Uri kumva, banza Wigeze wumve, ubona? banza wumve amabwiriza ye. Ngo? Umugore wacu ni muzirankoni. Ese ubundi ibyo ntibivuze iki? Bivuze ko nyine inkoni zica Ni umuziro. Ubwo Zibeshye. barabisikana. Umve. Gutya. Ibintu bibisikana. Parallel. Kimwe kijya iburyo n'ibumoso. Kandi ubwo yakubwiye. Uretse ubu nabasha gukubita umuntu, ese namukubita iki? Nawe gerageza turebe. Azanshoka noneho ngukubite noneho no muri ubu. Ahari nyine uhita umwereka nyine kamere noneho nyine ukuntu Oya, byaba ibyo ntabwo bimeze. byaba hano. Ariko No mu byo nari nasabye Imana ko nta wenda si nyine wenda waba waratandukanye, ariko jyewe nzi ko mu miterere Abagabo. umugabo ari ukurwana. Oya, umva, ubwo bwo mugiye muri ibyo na sinabikora hanyuma. Wese utinya se, ariko nawe wabaye guto. Nese chéri we, umva se, wampaye amazi nkanywa ko numva ameze Yego. nabi. Uzi ko umuntu mperekeje abuze Aguteye gato icyaka iyo tujyane. akugurira n'agafanta se yari Nari guhita nigumira ko nari kumenya ko uyu muvandimwe yaje. Si uko nicyo kibazo. Ese ngo bimeze bite? Ese iriya modoka yaparitse hariya, ntabwo uba ufite ubwoba ko hari wari wayitwara? Ntabwo byakunda. Ariko muba mwashyizemo ngo feri yawe. Abakire mwanjye. Urashaka kujya kuyitwara se? Oya. Ati nzagura iyanjye. Uzayigura humura. Amazi ko ari make? Oya, oya, oya. Ariko muri iyi minsi ushobora kujya hanze mwagana. Tuzagutuma imodoka. Mu Bushinwa, yego. Namutuma iki? Uzamutuma imodoka. Ufite iyo gahunda se ubundi? Ariko mu byihorere ntibibagore, ntabwo kuko umuntu hari ifite nakwemereye. Ndabizi. Umva. Byibavuna icyo ni mu gisenge. Musigare muganira. Uri kumva ijambo avuze, kubona uri bizinesi. Iyo ufite nemeye kuri mariage yanyu, noneho wari uvuze ngo iki imodoka iravuga ni mu gisenge. Ndavuze Ntacyo Ntabwo ntakora. nzagutwara. Zitwara. Uzi ko nta permis anakurabizi, nta Iki permis se? agira. Njye ndi hafi, umve, ngiye gushiraho imbaraga zose. Ariko yari yatangiye kwiga. Sinabibyize se? Imyiteguro y'ubukwe. Ugiye uvuga ngo ni njye wamubujije. Oya, ntabwo ari wowe, ni kubera ubu ari kubifatanya gute se kubizi? Uri kubanza ugashaka permis. Nkabona gukora ubukwe ere bakagutwara abandi, rakaraka. Ese gende ndaza. Uramenye. Uramenye, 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 ntacyo. Ubu noneho wese ntiwari washegeye, nawe wari washegeye. Washegeye utuntu twanjye mwe Nawe muganira. ni uko. Ndaje tubasubire. Agira urwenya buriya rero, ni uku twibereye, ariko wabaye ntabwo ariko Mana nyagasani, ariko wowe ibyawe ni ibiki ubwo gute se cyane rwose yego. Mwari muri kumwe. Ni umwana mwiza cyane, ahubwo reka njye gutegura ku meza, sibyo? Abantu bagakwaya watubyaye kare bafata yuko muri aho mukamurigo. Ntukanyibutse papa, ntukanyibutse Sinigeze papa. numva uhamagara mama chérie. Ukuntu yaturukaga iriya mwabiza ku gasozi, uzi ko abana bo muri karitsiye bose bari bazi izina rya mama, ngo Mukamurigo, ngo Karigura n'ibiki. Yagiraga ibitutsi papa, Imana cyakora yaramaze aranapfa. Abagabo bose nabayoye muri kariya gatebo. Oya, ariko ntabwo ntuzabifate gutyo sisi, ni ukuri birahinduka. None se nta bandi bagabo uzi baba mu ngo zabo? Haburiye umugabo agatusha gato, ubona ko ndiho nseka, agasa. Ndakuzi, ndakuzi, ndakuzi ibyo. Namukuyorana n'imizi n'imigambi. Ariko wabaye gutya. Buriya na papa, Imana izi ubwenge, yarakoze. Wari ukiri mutura kare ntazavamo mwubaka gukora amahano. N'ubundi hari igihe wigeze kubikora ukiri na muto cyane. Ariko uzi ukuntu njye ikintu cyambabazaga ni ukuntu yaturukaga ku gasozi ngo Mukamurigo. Ikintu rero gisekeje Mana. ni ukuntu wakurikije mama, nkakurikiza ba masenge. Ahubwo wowe wakurikije papa. Iyo uba umuhungu, ubwo wari kuzakurikiza n'ibyo papa yakoze. Sisi nzakuba hafi ugira akabazo gato. Ariko wajya uzajya ubamaniye kunekera urugo. Ntabwo nzakunekera. Njyewe Ahubwo umutekano wawe. Uri mu nshingano zanjye. Ariko mute. Umutekano wawe uri mu Reka nkureke, reka njye gutegura ku meza turye. Yategurira umugabo. Ubwo shana nari nanze kurya njyenyine. Ariko Mana yanjye. None se ni rwogere. Yesu we, se ubu disi iyo trauma izashira ryari? Reka nkureke. Nzabyigamo, byo nziga nabyo birimo. Nyamara Nziyiga. Nzagushakira umugabo, nzagushakira uzi ko shera agira mukuru we wanze gushaka, kandi ni umuhungu mwiza ashaka. Uzi ko nshobora kumukubitira mu itente, noneho mbere tugakora ubukwe agasa nk'uvuga akantu ka style. Nubwo naba nambaye ivara. Warikuramo. Ubwo wajya mu ivara wambaye n'ipantaro, ariko kimono. Mani, uzi ko byatumye uniga karate? Uzi ko byatumye uniga karate kugira ngo uzahangane, mani? Nziga, minuze, nshake amafaranga, ubundi ngende nshake icyo kuba mu Etiyopiya, mwishyure ampereze, ngaruke. Yesu. Mbyare umwana. Mwami. Mubwiye ko isesi kandi yamuciye hejuru. Ngenda utegurire umugabo twumva. Nawe uraza gusa ntacyo. Yesu we, iyo trauma yawe, dore naringuye chérie. Ntubibona se? Wabura ute n'ibyo mbonye? Aho bamaze icyumweru baza, nanjye ntashaka umugabo. Ntacyo badatwaye, ubura no gucira amaso. Muto, ngwino turye chérie, ni karibu. Ngwino turye, ngaho ngwino, ntacyo bitwaye, ndabizi n'ubu. Yafaka. Mabuja, bimeze bite se? Wagapa umuziki ahangaha se? Ndabona umeze neza ariko. Fresh se? Mbese umwuka. Ese ni ibiki uri kwitamo? Nibyo byari. Ujye.